kano kanungo Gitifu maze igihe gitoya mu kazi bagize gutya bamuta muri yombi bamuziza kuba Mumurenge yo gusara uruganda rugikora inzoga Zinkorano kandi Rwanda FDA yari maze igihe gitoya ifunzirwa uruganda maze umunsi umwe Rwanda FDA yagaruka ikaza bwomba muri wa murenge igasanga rwa ruganda afungishirwa rongera rurafungurwa rwose bagasanga rwa ruganda remo rurakora ako kanya bagahita bataka Gitifu akaba ari bafunga. Byagenze gute kugira ngo Gitifu mu karere ka Gisagara agere gutya atabwe muri yombi? Nubwo benshi batangaje ko amakuru y'ifungwa rya Gitifu basa nkaho barimo kuyakika, ariko hafi ibitangazamakuru byinshi barimo gusobanura yuko iyo ngiyo ariyo mpamvu ishobora kuba Gitifu yatumye bamuta muri yombi. Umva kuntu iyi nkuru ihagaze ngo mu karere ka Gisagara Gitifu Mumurenge wa Kansi yatawe muri yombi mu buryo butunguranye. Dore ngibyo ibiro by'umurenge wa Kansi ngo umunyamanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kansi ubwo ni Gitifu uwitwa Gasana Iza yatawe muri yombi mu gihe ngataramara amezi atari mu kazi, bisobanuye ko aramaze igito rwose ari mu kazi. Itabwa muri yombi rya Gasana ngo ryatangiye kuvugwa ejo ku gatatu Kanama 2026 ngo kugeza amaginga ngaba bamutaye muri yombi ntago baratangaza ibyakurikiranyweho. Gusanga amakuru cy'imakuru kiri professional igihe cyamenye ngo nuko utabwa muri yombi rye rifitanye isano n'ibikorwa byo kurwanya inzoga zitujuje ubuziranenge, aho ngo Mumurenge ayoboye hari uruganda rwengaga ibinyobwa bitujuje ubuziranenge maze ngo rukaza gufungwa n'ikigo gishinzwe ubuziranenge Rwanda FDA, maze ngo Rwanda FDA iza gusubira yitunguranye isanga rwa ruganda rwose rurimo rurakora ruri mu bikorwa byakabaye byarahagaze. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu witwa Habineza Jean Paul yabwiye ikinyamakuru giye koko ngo uyu muyobozi wa Kansi ari mu maboko y'ubugenzacyaha ati ubugenzacyaha rero nibo bwasobanura neza ibyakurikiranyweho twebwe ntago tubizi pe. Visi Miya Habineza kandi yakomeje avuga yuko Gitifu Gasana afungiye kuri station ya RIB ya Ndula ubwo ni mu karere ka Gisagara mu gihe iperereza rigikomeje ngo amenyekane neza ibyo akurikiranyweho. Ni mu gihe kandi Gitifu Gasana ngo aramaze igihe kitarenze ngo amezi 3 ayobora umurenge wa Kansi, akaba ari umwanya wari mushya kuri we kuko yabanje kuba umuhuzabikorwa w'akarere ku rwego rwunganira akarere mu gucunga umutekano daso ubwo ni mu turere twa Nyaruguru ndetse na Karongi. Ni mu gihe kandi amabwiriza yo kurwanya ibinyobwa bituje ubuziranenge mu gihugu ngo hari hamwe mu bayobozi akomeje kugura gushyira mu bikorwa. Urugero rwa hafi ngo ni mu ntara y'Iburasirazuba honyine ngo abasaga ijana bahagaritswe mu nshingano Inzoga bazira kutitwara neza muri kino kibazo. Bisobanuye ko abayobozi bagera ku ijana mu ntara y'Iburasirazuba bose bamaze gutabwa muri yombi bazira kutitwara neza muri kino kibazo cyo kumena zino nzoga zitujuje ubuziranenge. Ibaze nawe abayobozi bagera ku ijana 100 babataye muri yombi ngo ntago bitwaye neza kubera kino kibazo cy'inzoga Zinkorano we, aho mu mezi ngataratashyize abantu bagera kuri 50 bishwe nazo ijana bose barahuma. Urumva ko ngo mu ntara y'Iburasirazuba honyine hari abayobozi bagera ku ijana bose bamaze gufungwa kubera kudeviya amategeko yo kumena inzoga zitujuje ubuziranenge cyangwa se inzoga Zinkorano. None rero mu karere ka Gisagara Gitifu nawe umurenge wa Kansi akaba yamaje gutabwa muri yombi nyuma yo gukeka ko ngo Rwanda FDA ije gafunga uruganda rwo mu murenge Ayobora wa Kansi maze kigendera hashira igihe gitoya Rwanda FDA gategaruka bwombo ikaze gasanga rwa ruganda yafungishije ngo ruri muri uwo murenge wa Kansi rwarongera rurafungura rwose inzoga arimo kuzicicikana ubona rwose urimo urakora nta kibazo. Ako kanya Rwanda FDA datindijemo yahise yataka uyu nguyu Gitifu Gasana, ako kanya batamuta muri yombi kano kanya arimo kurikiranywa n'inzego z'ubugenzacyaha. Ariko amakuru aharenga ibi n'ibikekwa ntago ubugenzacyaha bwabwo buratangaza mu by'ukuri cy'uyu nguyu Gitifu Gasana arimo kuzira. Ngahe ngo rero karagacemo n'iyitiraga this fast news genda cyari mwe nyabare obedi kama kawaida nangi n'isoko amakuru mwari mutezi amatwi. Obi time.